ikindi gihe nasenze isengesho nyine rivuye ku mutima usibye uwo munsi ni igihe nariye umuceri bwa mbere nawuriye bwa mbere mfite imyaka 14 numva uraryoshye ariko nkatekereza ko utazigera uboneka wahaza umuntu nibwo bwa mbere napfukamye ndavuga ariko mana ba numvise bavuga ko ushobora byose nta kikunanira ufite byose umboneye nk'umuceri narya nka usigaze ejo nkongera nkabona uwundi guterekera n'umuhango ukorwa na famiye famiye papa mama uri simple uroroshye hanyuma rero ubugamije iki ubugamije kugira ngo umwana bamukureho imivumo inyatsi n'ibindi ati fati iyi kanyoma uyinshyirire ku musego avuga ikintu umuntu yaje ashakaho ibyiringiro arira ategereje ibisubizo bayinare kitwa kanyoma bituma rero ibyo bitangira gucika amazi bitangira kubura imana sinayibonaho inera tv inera inera tv Reka tundi tubakire bakunzi bacu ku Ntera TV kuri microphone ndi Fred hanyuma inyuma ya kamera dufasha kutegura aya mashusho meza abagiraho yitwa Tindi twasuye rero Pastor introduction tuze gukomeza ikiganiro Arakoze cyane nitwa Murenzi Frank nkaba ndi umukozi w'Imana ndumuvuga butumwa umushumba ariko ibyo cyane cyane ntibinshishikaza nkunda kwitwa mwene data ndi mwene so urakoze cyane pastor twagusuye mu kazi aho mukorera mwatwakiriye n'ahantu heza turi muri office murabibona bakurikiye ikiganiro murabona ko ari ahantu heza cyane mwatubwira ahantu muri ni hehe tuze gukomeza ikiganiro usibye kuba pastor ndo muvugizi w'umuryango witwa Come and See Rwanda Come and See Rwanda no muryango wa Gikristo cyane cyane ufite inshingano eshatu zikomeye ya mbere no gufasha abantu kwiteza imbere cyane cyane babandi muri societe tuba dufite bafite intege nkeya harimo abakecuru abasaza tubafasha kwiteza imbere ariko tunabafasha rimwe na rimwe no kugura nka mituweli n'ibindi icyo ni igikorwa kiri social tukagira igikorwa cy'ishuri rya Bibiliya aha turi ubu turi kuri nivo ya kabiri nivo yo hasi ubundi ni nkacyo cyane cyane ikora kwigisha abanyeshuri ba kaminuza ariko n'abandi babikenera nabo bakiga ikindi rero kera twahoze twitwaye imiryango idaharanira inyungu ariko ni n'umuryango nyine uharanira inyungu binyuze muri iyi hoteli nziza si ugukabya ifite inyenyeri eshatu urumva rero nacyo ni part yacu nka business icyo rero tugiramo lighthouse business irimo hoteli n'ibindi bikorwa bijyanye na business ariko cyane cyane umuhamagaro wacu ni kugera ku bantu tukabagezaho ubutumwa bwiza tukabakurikirana mu buryo bwo kubigisha nibyo ni byiza cyane n'ahantu heza nk'uko bivuze Light House Hotel n'ahantu heza wafatira ikintu cyo kunywa n'ahantu heza kuruhukira ni byiza cyane hanyuma reka twinjire mu kiganiro cy'uyu munsi twifuje ko muza kuduhamiriza cyase tuza kugaruka ku mirimo y'Imana nkuko twabivuze kuba ugeze kuri uru rwego kwa pastor ni urwego wenda umuntu agira ariko afite ahantu yaciye runaka reka wenda udufashe utunyuriremo muri background ya Frank ni iyihe urugendo rwo gukizwa rwatangiye gute yakuriye mu muryango umeze ute tuze kugira uyu munsi wa none ndi mwene batuma na kankuyu sogokuru nakuze mbona yari kangabo niwe sogokuru wa hafi sogokuru byara papa sinamubonye ariko ni sogokuru uvukana na nubundi na sogokuru byara papa niwo muryango rero nakuriyemo nakuze nisanga turi nubundi hanze y'igihugu ahantu hitwaga Nshungerezi kubahatuye yuvuze kangabo bahita bamwumva yarazwi cyane rero kuragura yarazi kuragura imbehe yarazi kuragura inkoko
ariko igihe navukaga nasanze ashaje ku buryo ntibyari bimworoheye kuragura inkoko. Kuragura inkoko ntabwo ari ibintu bigoye, icyo bareba ni ukubaga inkoko, ariko si ugupfa kuyibaga. Iyo bayibaga babyita kuyisegura. Ubwo rero nari nshinzwe kuyisegura kugira ngo nyifate neza muri pozisiyo ikwiriye, hanyuma bikaza kurangira. Ariko kuko sogokuru yari ashaje atagishobora kureba ibyo bita inkebe, inkebe rero ni uturaso dutoya tuba kumara y'inkoko, kuko yari ashaje ntiyari agishobora kubireba. Ubwo rero nari nk'umuyede wa sogokuru ku bijyanye no kuragura cyane cyane inkoko. Hanyuma kumbeheyo nari nshinzwe kuyimuzanira irumva, yayibikaga ku musego. Nakuze rero mbona ibyo ngibyo, aho ntangiriye kujya ku ishuri, ntangira naho kujya mu kiliziya. Murabizi umuntu wese n'udafite idini akubwira ko ari umunyagatulika, kuko kuko rero kankuyu mama yitwaga Pascasia na papa kitwa Francis, ari naryo zina naje gufata mu by'ukuri naje kubatizwa nyuma, kuko izina rya Francis narifashe gutyo, kuko bisa naho byageze igihe Christianity ikaba inheritance nk'umurage, kuko papa ari umukristo nawe yituba umukristo, niba ari umunyagatulika nanjye ndahitamo umunyagatulika. So iyo niyo background yanjye rero cyane cyane ya gikristo. Ubwo sinavuze background yanjye iri personal, yenda nayo tuzagira igihe tuyiganire. Ariko nanone nakuze nsanga turi mu nkambi y'impunzi nshungerezi. Papa yari atuye I Kigali, hariya mubona free zone, umusozi uheruka hino kuri free zone ni wari umusozi wa data. Ariko dusanga nyine naho ngaho kubera amateka twese tuzi ya 1959. So nkura rero ntangiye kwiga buri isengesho rya Dawuri mu ijuru, naryigishijwe na wa mubyeyi bita Maria Yohana wa wundi w'umubyinnyi cyane twese tuzi mu itorero ry'igihugu. Niwe wanyigishije Dawuri mu ijuru, ndi mu wa gatatu. Kuko rero nayize nyine ndi mu ishuri, nanjye nayivugaga nk'uwayize mu ishuri. Dawuri mu ijuru, izina ry'umwango mnyawezu, rimwe na rimwe sinayirangiza. Urumva hari ubwo twasengaga nyine bwije. Igihe kimwe nibwo nigeze Dawuri mu ijuru nigeze kuyisenga. Uburyo bwa mbere nibuka nasenze bukomeye, ko hari ukuvuga ngo tubabarire ibyaha byacu nk'uko tubabarira ababitugirira. Ndibuka ko icyo gihe mu by'ukuri nanze kuryarya Imana, ntekereza ko hari umuntu ntari nababariye. Iyo nteruro ndayisimbuka ntegereje kuzayisenga nyine maze gukemura ikibazo, kumubabaza. Noneho rero ikindi gihe nasenze isengesho nyine rivuye ku mutima usibye uwo munsi, ni igihe nariye umuceri bwa mbere. Nawuriye bwa mbere mfite imyaka 14, numva ryoshye, ariko nkatekereza ko utazigera uboneka wahaza umuntu. Nibwo bwa mbere rero napfukamye ndavuga, ariko Mana numvise bavuga ko ushobora byose, nta kikunanira, ufite byose, umboneye nk'umuceri narya, nkawusigaze ejo nkongera nkabona uwundi, waba unkoreye igitangaza. So iyo ni muri ncamake, ni background personal. Ariko reka dukomeze ya yindi iri Christian. Nakuze nsanga papa yaragiye gupagasa Kampala, mbana na mama. Mama wanjye rero akaba asa naho ari byose muri byose, na cyane cyane ko ibijyanye no kumenya Imana byo nta byari ugukabya. Kuko aho natangiriye kujya mu misa niho natangiriye gutekereza nyine Imana no gukomera kwayo. Burya hari ukuntu Bibiliya iravuga ngo nuko umuntu imuhumekera mu mwuka wayo, byatumye rero umuntu n'Imana nyine amenya kuyiriho. Nuzakubwira ngo urumva nta Mana ihari, mu mutima w'abazi kwihari, kuko nanjye byambayeho. Hari igihe najyaga nyihakana, ariko nkayihakanisha umutwe, ariko mu mutima nzi kwihari. So igihe rero cyarageze nyine birancanga, najya mu misa bakavuga Imana, nagaruka mu rugo nimugoroba tugaterekera. Kubandwa nari nkiri mutoya, sinashoboye kubimenya, ariko ndabizi nza amakuru yabyo. Nguciye mu ijambo gato,
guterekera no kubandwa biratandukanye dusobanura ngo kantu tubone ngo muzi kiganire guterekera no kubandwa biratandukanye ninko guterekera ni umuhango ukorwa na famiye famiye papa mama uri simple uroroshye hanyuma rero ubugamije iki ubugamije kugira ngo umwana bamukureho imivumo inyatsi n'ibindi nanone ubushaka kugira ngo abakurambere niba hari ibibazo ugira babigukureho nkanjye ndibuka bwa mbere baterekera byari ibintu bishekeje haba hari amasaka haba uburo cyangwa uburo ni nk'amasaka matoya kuba dotcom ntimuba bibizi ariko uburo n'amasaka byenda kumera kimwe haba hari inzoga haba hari umuriro ibyo ni ibintu byangombwa mu guterekera noneho rero hari ukuntu bafata rimwe na rimwe haba hari n'ibiryo nk'umutsima n'ibindi hari ukuntu bafata amasaka bakajugunya mu muriro tugaturika kumva nyine ni ibintu biri noneho ikindi iyo bimaze gukoreka gutyo barakuvuga ndibuka igihe kimwe baranterekereye sinzi ikibazo nari mfite sinkibuka ariko amagambo yo ndayibuka confession rimwe na rimwe abakristo mujye mwatura amagambo meza ku bana banyu ako nicyo gihe numvise nyine harimo akantu kafatika araseka nkusi nibyo zina ryanjye ryo mu buto nkusi mwene batumwa ntiyicwa n'igikururuka cyane injoro n'ibindi byose donc confession iri positive ariko nyine bikaza kurangira bavuze ko hari masenge wapfuye wiyahuye ari we ugaruka akaduteza ibibazo so icyo iyo ni parti yo guterekera kubandwa rero ho numuhango ukomeye cyane umuhango ukomeye udapfa kwinjirwamo na buri wese njya ntangazwa nuko bajya bavuga ngo wanga amazi mwabandwa habona buriya nta muntu ushobora kubandwa habona ni igitangaza gikomeye hari imandwa nkuru uwo munsi haba hari umuntu w'umugabo watoranijwe w'ibigango muremure utinyitse twagiraga bitaga kagorora yari atinyitse akambara amayugi noneho kugira ngo tutaza kwegeraho babandiwe tutari twageze imyaka tutari n'imandwa kuko uwabanzwe niwe mandwa yaba ari uwabanzwe uwo munsi cyangwa n'uwabanzwe rero ni umuhango ubamo imandwa gusa kandi urimo ibintu nyine ndashobora gupfa kuvuga gutyo ariko bikomeye harimo nubwo abazungu babyita ibishenzi ariko harimo ibintu nyine bisa naho bitoroshye utapfa kuvuga no kubwira abantu nakwita nk'iby'urukozasoni si byose harimo ibintu bisa naho ari byiza nyine kubera ko iyo umuntu wabanzwe ni nk'uko tugira umuntu wabyaye undi donc bifitanye isano ryihisha ukuntu n'ibyo twizera ariko uwo muhango wo sinabubayemo reka ngaruke rero ku muhango watumye imana ntayiha cyangwa se kwizera ntabiha agaciro sogokuru yaraguzaga imbehe igihe rero yabagaragura habaga cyane cyane abarya burya abamama bagira kwizera kwinshi nibo bazaga ari benshi ndibuka nibura ntibwiraga hatarije nk'abamama batanu icumi baje kuraguza kuraguza rero ni consultation ni ukubaza icyo imana cyangwa se imana imwe cyangwa se imana zikuvugaho noneho akantu kitwa imbehe ni urubaho rubaje ariko rumeze nka telefone ku buryo kubitaho hari inzuzi zigizwe n'inzuzi tuzi ziva mu bicuma hakaba n'inzuzi zikoze mu yenda mu biti cyangwa mu mahembe turi sophisticated ukuntu noneho rero ariko icyatumaga ntekereza ko iyi mana bavuga idafite imbaraga nuko abazaga kubaza bazaga nyine bafite igishyika bafite ubwoba akabaragurira hanyuma rero icyatumye ntangira guca ibi bintu amazi cyangwa se kutabiha agaciro nuko igihe basohokaga basa naho babonye ibisubizo baje barira sogokuru yarambwiraga ati nkuzi we ati fati iyi kanyoma uyinshyirire ku musego avuga ikintu umuntu yaje ashakaho ibyiringiro arira ategerejeho ibisubizo wenda cyitwa kanyoma bituma rero ibyo bitangira gucika amazi bitangira kubura imana sinayibonaho ariko no mu rusengero naho sinayibonyemo neza kubera iki kubera ko urumva
twasengaga mu buryo bw'imihango wumva dawuri mu ijuru nayigiye mu ishuri sinayigiye mu misa hanyuma haza kuba n'ikindi kibazo noneho buriya nyine nkuko nabivuze ubundi umukristo muri gatolika mu maza ya mbere barangwa no kubatizwa sinabatijwe rero kubera ko iyo background nuko yari imeze ababyeyi ntibajyaga gusenga ariko bafite amazina ya gikristo hanyuma ho nkuriye rero iyo wamaraga gukura wagombaga kwiga ikibazo rero cyabayeho ni iki ngiki cyatumye ntiga urumva igihe kimwe inzara yateye inshungerezo dutangira kujya guhaha ibiryo ugahinga bakabiguha bukeye tugiye kwigana none kugira ngo tubatizwe padiri ati muzajya mubanza muhinge mpingira ibyondya byarabuze nze no guhingira kwiga kubatizwa kwa padiri kandi abana be twariganaga bari barabana bimishishe bafite tocha aho ngaho avuga rero jewe ndasitura goringa ngajya guhingira ibyo kurya ntabwo najya guhingira nanone kugira ngo nkunde mbatizwe ndabyihorera nyine kugeza igihe nabatijwe nkuze so nsubiye inyuma gato ya rero umubyeyi mama niwe twabanaga papa yari yaragiye gushaka amafaranga ariko sinzi niba yarayabonye ariko ikibazo cyari kiraho ngaho ko hari gutekereza suyu mubyeyi kuki yasize uyu mama wenyine akaba struggling ariko ikiza cyabyo mama akatwitaho noneho rero imana rero mu ishusho ya mama wanjye imana mu ishusho ya mama wanjye ni ngiyewe muhungu muto uhari ngenyine yabyaye nkaba nabucura mwana wanyu muherereze mbagate rero ndateteshwa kubera ko rero nasanze mama ari we papa akaba na mama akaba na byose yabaye nk'akagirwa mana ukuntu ku buryo byaje kurangira iyo nabaga mubona nyine numvaga ari byose bibiliya rero ivuga ko umuntu wavuye mu gitaka ariho azasubira ngeze mu gatandatu primaire mama arapfa apfuye ibintu byose biri broka umutima uragenda uba mubi ibintu birancanga biza gutuma rero nkuri conclusion navuze ngo noneho niba bavuga ko Imana ihari ikabishobora byose ubwo no kuvuga ngo iyananiwe gukiza mama ubwo ntibishoboye byose kabiri niba ihari ikabishoboye byose ikaba yemeye ko mama apfa ubwo no kuvuga ngo ni ingome gatatu iyo yiyaranje ikica abantu bose bo ku isi ikansigira mama none rero iby'inkoreye ntihari cyangwa se niba ihari ntambaraga ariko nibya bindi navugaga ntibyabuzaga gutuma ntekereza se koko ntambaraga ifite kuko nyine nimba urazumva aho ngiriye muri sogonderi rero ntangira kumva Imana abantu bayivuga noneho mu buryo bufatika irahari irashoboye irakora urumva ha handi confession ntago nayumvaga ariko noneho ntangira kubyumva irahari abarokore ntangira kumenya abarokore irahari irakora irashoboye ndibuka niga muri sogonderi nari ndi hafi yaho basengeraga icyumba cyanjye niho cyari kiri bukeye numva Imana irahari amahe ndavuga se yihageze ite ya yindi bavugaga ivuye hehe ijite inyura hehe birancanga ariko nyine kubera ko nari maze iminsi nyine mfite mu mutwe wanjye no mu mutima numva mfitemo kuyanga n'agahinda biza gutuma noneho ngira resistance ntangira kubwira abantu ko ntayihari ariko uko mvuga ko ntayihari niko mu mutima wanjye numvaga ihari bukeye rero nyine basenze gutyo numva nyine isa naho yahageze ubwoba buraza icyo nakoze rero nari mfite akaradiyo mu rugo mu cyumba cyanjye nzamurijwe kugira ngo ntongere kumva amajwi ava mu rusengero noneho twari tugiriye mu gihugu cy'Ubugande noneho niga ubonari noneho twari twaravuye mu cyaro mbikampara noneho nzamuye ijwi ndabasakuriza abo mu rusengero haza umugabo umwe arambwira ati niko wowe urasakurisha radio kuri urwo rwego ku buryo tutumvikana ntabwo uzi ko natwe dufite uburenganzira buriya rero umuntu udafite Imana ujye umugendera buhoro nifitiye igikomere cyanjye Imana barimo kuvuga nayo sinyumva birangira uza kumbwira ko ndamureba ndamubwira ngo uburenganzira bwanyu aho bugarukira niho ubwanjye butangirira mbare gatatu utakiri kuri uru rugi asubira mu rusengero urumva nari mfite igikomere kiri buze gutuma
gituma imana nyine nsa naho ndwana nayo mu mutima ariko nkashaka kwikura mu mutwe biza kurangira rero asubiye mu rusengero nikundira guturirimbo tubiri imwe yitwaga boni tusafa umuntu navukiye kubabara nacuranga boni tusafa nyine nkajya mu myuka nkumva nyine navukiye kubabara nkinjiramo nyine nkumva nyine nkababara bien nkifata nkitereka mu mubabaro nkajya mu mudi yo mubabaro nyine nkumva nibyo binshimishije ariko nishimye nyine ubabaye ntiyishimye indi ndirimbo ngira ngo zose zari z'abanyafrika yepfo indi ndirimbo yavugaga mama rest in peace iyo nayo nkayikunda rero nkazicuranga nzisubiramo izo imwe isimbura iyindi born to suffer mama rest in peace nuko ariko icyabaye wa mugabo amaze gusohoka amajwi ya radio yose nyamariyemo ageze mu rusengero hashize nk'iminota 5 gusa umuriro uburagiye rwa rusaku ngumva rumaze kwikuba 5 numva noneho imana igiye guturitsa uko bayivuga noneho nyiha uburemere bwikubye 5 okay ndavuga okay reka njye kuyireba koko bavuga kwihari noneho nyibaze nibyanjye nabwo nari mfite isi kibazo kiroguye kuyihansanga ahubwo nashakaga kuyisanga aho iri kugira ngo nyibaze ibyanjye ndi insobanurire icyabaye ndagenda nicara ku ntebe y'inyuma nshyira akaguru ku kandi ntegereza ko ndibuze kuyibona yenda iri hafi y'umwigisha ariho iri buze kumanukira sinayibona ariko ndayibona kuko wabishaka utabishaka iraboneka biza kurangira nyine amagambo ncumita mu mutima kwa ncumita mu mutima biza kurangira nyine mfite ubwoba ko bubaye bwinshi buza gutuma nza guhaguruka rero bahamagaye abakizwa ndagenda ndakizwa guhera ubwo ngubwo muri za 90 ngira ngo na 6 ubwo nakijijwe ubuzima rero burahinduka ni 95 ubuzima burahinduka menya imana nkuko nabibabwiye ntabwo ibintu byo menye ntabwo mbifata nkaho byoroheje namenye imana noneho mbona nyine ifite imbaraga iza noneho kunyigaragariza nkifite imbaraga kugira ngo aharaho ndeke kuyigereranya n'imana naho zinzi narwaraga ikintu cyitwa igisyo mu kiganga bacyita expanding spleen cyangwa se urwagashya rubyimba inda irabyimba cyane ku buryo papa yo namurakazaga yarambwiraga newe nkusi we ntikarame niyo nda yoruhanika nk'iyimbwa y'inshaho burya ijambo ni ikintu gikomeye atekereza imbwa y'inshaho simeze gute noneho nkazajya ngenda ndeba imbwa nkareba iyo duteye kimwe ifite nda yuruhanika nkagenda nigereranya iyo tumeze kimwe so rimwe na rimwe abakozi b'imana amagambo tuvuga nyine ararema so ariko nyuma y'igihe maze gukizwa nafashe umugambi nyine kwizera imana y'inyembaraga ifite ikora ibitangaza ishoboye finally biza kurangira koko inyiyeretse igihe kimwe turimo dusenga inda yari ibyimbye ndibuka ariko nabyo ntibyapfuye kuza kubera ko igihe kimwe twari dufite umudirekiteri ushekeje ukuntu yaje mu ishuri arabaza ati abantu bizera imana ni bangahe turazamura abizera kwikiza indwara hamanura bakeya abasigaye rero abayambonye ariko ku ishuri nanywaga ibinini bya marara kwini mu gitondo saa sita na nimugoroba niko muganga yari yaranyandikiye rero ibinini byinshi byo ku ishuri ninjye wabinywaga nzamuye gushimangira ko imana ikiza indwara ati fura wowe manuka manura kubera ko ibinini bya hano niwe wabimaze ntago wakwizera ko imana ikiza indwara kandi nawe yarananiwe kugukiza utumarira ibinini nanjye rero numva nyine umujinya spirituel urazamutse ndamubwira ngo uhereye ubu ukageza iteka ryose nta kinini kizongera cyaba icyawe cyaba n'icy'abandi ntabyo nzongera kunywa sijirangira gutyo yaraje kwigisha history arakomeza hanyuma iminsi ibiri ishize ndatekereza se ibyo nabwiye diregiteri ndabigenzanye ku kibare kitahise gikira ndabikora wiki iminsi ibiri rero njya gusenga kugira ngo niyemeze nemere ko imana ikiza indwara bigeze nimugoroba niyirije njya mu gihangari twasengeragamo njya kumva numva umwuka w'imana aramanutse ameze nk'umuriro guhera mu mutwe yageze mu mavi
numva equilibre iratakaye nikubita hasi. Twari kumwe n'abandi bantu bagera kuri batanu turimo gusengana. Nuko ariko kuko icyifuzo nari najyanye n'ubundi kwari kugira ngo Imana yiyaranje nkize ntazasebera imbere ya directeur nabwiye ku Imana n'ubundi kiza. Nikubise hasi negutse nyine neguka nikarabakaba nk'abakabye kunda sanga byahagiye. Numva habyimbutse numva birakora byakunze hari mu buhungu twari ati hari umuntu Imana ikijije indwara ndavuga yewe ni jyewe kabisa nta kintu kikibereyemo. Guhera ubwo rero nyine Imana yangiriye neza ngenda mbona ukuboko kw'Imana mu mbaraga n'ubushobozi bumeze gutyo. Ariko si nibyo gusa nabonye n'abandi Imana yagiye ikiza indwara mu buryo butandukanye. Turahagera aho ngaho ndifuza ko gato tugaruka gukizwa kwawe urakijijwe ariko n'ubundi ukijwe muri wa muryango ugikomeje guterekera no kuragura ibintu nk'ibyo. Ese ni izihe challenge wahuye nazo muri icyo gihe? Ese witwa ite mu muryango ntibakurwanyije izo mbaraga guhangana nabyo byari bimeze bite? Mu myaka nk'itanu ishize nibwo baje gukora ubushakashatsi mu muryango ngo bamenye uzi ibyo kuragura. Ati Nkusi yarakurikiranaga ati mu mushake niho babajije batereka reka biriya yarengukiye mu bahanuzi ni mu mwihore. Ariko njya nsetsa abantu ubundi guhanura mu kigande ni ukuragura. Ubwo rero nanjye kuragura kwahinduye isura kwanjye sanse nyarwanda byavuye muri sanse nyarwanda bijya muri sanse y'ingande. Guhanura nyine nibyo bita kuragura. So urumva rero nyine nta challenge nahuye nazo urumva zari z'urubyiruko. Nkuko nabivuze twari abana b'impunzi nkabashugurikira ndabizi bamwe benshi muri bo ngafata minerivare yabo nkajya gutanga ruswa. Mbundi sinakabaye naratangaga ruswa kuko natangaga ruswa mu byo twemerewe. Ariko hari HCR ikorera muri Minaroke nkafata amafaranga ya minerivare y'umwana nkajya kuyatanga nyine bandeba bakabona ndi umuntu uri sharp ninjya mu gikristo nzaba dormant nkaba nta kamaro nkibamariye. Kandi cya gihe hari ibyo nashoboraga nyine banziho ubushapu barambazaga nyine bakambonamo nyine nk'umuntu uri buze kubona ibisubizo byabo. Aho nkirijwe rero bampa icyumweru baturiya ntago yakizwa turamuzi icyumweru kirashira ukwezi kurashira babona kuko bari banzi nyine iyo ndi determined gukora ikintu ndagikora. Babona nabyo rero mbikoranye umwete mvuye inyuma. Hashize amezi makeya ndabyibuka wari umuyobozi aho ngaho mu kigo twigeze gutekereza ko tuzakora ivugabutumwa mu Rwanda. Tigewe rero ndi umugande nawe uri umunyarwanda nzajya mvuga usemure twifungirana mu nzu twifungiranye mu nzu atangira kubwiriza ntangira gusemura twuzura umwuka wera mu cyumba turimo kubwiriza ariko ntawe tubwiriza. Noneho yari nka practice ukuntu tuzaza gukora ivugabutumwa mu Rwanda. Noneho rero ahereye ubwo abona nyine zambaraga mbonyemo atekereza ko nyine ari uko nguko zingana. Hashize amezi atandatu arambwira ati niwe uzabwiriza. Amezi atandatu nzabibasha se? Ariko nyine kubera ko twakuriye mu rusengero rusenga icyo gihe bya bindi by'ibitangaza mvuga n'ubundi aho nagereye ikamara nakomeje kugenda mbibona hari umushumba bitaga Kayanja wa Miracle Center nkabona ibimuga abantu bafite ubumuga asengera bagakira ndavuga bya bintu birakora. Noneho kubera bwa buzima busenga rero ambonamo icyizere. Umunsi umwe rero ati niwe uri bubwirize ntegura nyine icyigisho ndibuka nari mfite amapaje agera kuri atatu nateguye ndibuze kwigisha byanditswe. Noneho rero igihe kiragera kigeze ati rero reka twakire umukozi w'Imana udasanzwe atugezeho ijambo ry'Imana. Traje yo kuvaho nari nicaye kugeza ku gatuti icyuya cyari kimaze kundenga ariko impapuro narazirambuye nanirwa gusoma kandi nari nshigaje iminsi mike yango ngo nkore ikizamini cya leta muri CZEB. Nanirwa gusoma kubera ubwoba buriya rimwe na rimwe
Harubwo nkunda akoba gake yandagakunda cyane cyane kubijyanye no gukorera Imana biravuga ngo mutikorere duhinda umushyitsi naturally singira ubwoba ariko kubijyanye nibyo ndabikunda noneho rero ubwo dutangira umuvuduko w'ibyo kuvuga ubutumwa gusenga noneho babandi bisa naho binyorohereje kuri babandi ariko sinanababwiye ko ubwo nubwo ndaho mba mu muryango wa Kiyisilamu mushiki wanje nacumbikaga kwa mushiki wanje no muyisilamu umugabo we yari umuyisilamu rwose ukomeye baragerageza ntibyakunda kuko nabyo nabonaga iyo mana nayo nkumva nayo na bintu bifatika bihari nkakundira mu muramu wanje ko yagira gutuntu twiza two nakundaga amagambo y'icyarabu ya mbere nabanje kumenya ni arafi adakarim bisobanuye imana irahari imana irashoboye ibyo nkumva binanejeje nibura kugukoresha ayo magambo ariko nyine ubuzima spirituel buhindura umuntu izo mbaraga sinzibone kandi mushiki wanjye nawe yagiye mu kiyisilamu avuye yari umurokore so ibyo rero nyine kiyisilamu mbona ntibyikunda bikaza nanone kuza nanone kuntera n'impungenge kuko nabonaga hari bamwe mu bashehe bashehe ni abantu bakomeye bigisha abanyedini hari babiri rero narinzi iyo na umwe bitaga Maurana nawe yakoraga ibintu nk'ibyo sogokuru yakoraga rimwe yigeze guhindura umucanga isukari Kampala habuze isukari umushehi yahindura umucanga isukari nakumva rero nkumva ni maji noneho hakaba n'undi duturanye nawe nabo nibyo bakora bimwe na bimwe nkabona nanone birimo ubupfumu kandi nabaza bakambwira ngo yabikuye muri Korowani buriya harimo igitabo cyitwa sura tudijini ni sura y'amajini cyangwa se ni igice cy'amajini urumva rero sura turujini ishobora gukoreshwa neza ukayibyaza umusaruro mu buryo busa n'ubupfumu icyo rero nacyo cyatumye nyine numva ntakaje icyizere ukomeye cyane se ko nawe asa naho afitanye isano n'ibyo navuyemo ibyo nabyo bituma mu kiyisilamu ntashaka kujyamo so ndakomeza rero nyine kuko nari naje Kampala umuryango wari wasizigaye mu giturage iyo pressure ntiyakomeza ariko naho nabaga nabwo ntiyakomeza na cyane cyane ko rimwe na kenshi nabaga ndi ku ishuri ntabwo nigeze ngira intambara zikomeye zijyanye no kunakijijwe rimwe gusa nibwo nigeze kugira imwe wa muriro kubwiriza noneho nza kubwiriza umuntu ukomeye mu gihugu nabwira Imana igushyize imbere inzira ebyiri inzira y'urupfu n'inzira y'ubugingo ahamagara polisi avuga ko hari umwiyahuzi wamubwiye ko ibintu bikomeye umupolisi arahamagara ati ngo uhamagariye kugufunga namubwira se byagenze bitati wabwiye ukora iterabwoba namubwira ariko si nkora iterabwoba ati ibyo wavuze byateye umuntu ubwoba ndavuga n'ubundi umunyabwoba ahunga ntawe umwirukanye ati none se ubu biragenda bite nibyo navuze byavuye muri bibiliya ndayim ati ntunyereke bibiliya gye wende umuporoso wa kera umupolisi ukomeye ati gende umuporoso wa kera ntunyereke bibiliya mbwira nsobanurira ibyo wavuze turi muri investigation ndavuga ibyo navuze ndibiri muri bibiliya niba udashaka ko ngusomera bibiliya rero nta wundi ntacyo ndi buvuge abona nyine ndi serious ati none ntinyine kugeza igihe bibiliya iri bubumburirwa ati yibumbure umusoma wa murongo nkuko nawusomye ndamubwira imana igushyize inzira ebyiri imbere inzira y'urupfu n'inzira y'ubugingo ati ati ziko bya bintu wa mugani biteye ubwoba ndavuga he biteye ubwoba ariko afande n'ubundi nta ntumbi ya avoka ibaho ariko yiguye ku ibati iyo ufite ubwoba urahunga ano adati ati mbo ati bakubeshyera gati hoshi igendere ati sinke gufunze ati gire mu kazi kawe nanjye nigire mu kanjye ariko mpagurutse numva sindangije akazi numva hari ikiburamo ahaguruka ajya gusohoka nanjye njya nkaho ngiye ku kazi buri umwe afande agiye mu kazi ke nanjye ngiye mu kanjye ariko umwuka we arambwira ngo hera kuri uwo ninjye wari uri imbere mpita nkinga urugi ndarwegamira ati se bigenze bite naguhamagariye gufunga none niwe ugiye kumfunga namubwira rega wari uvuze ngo tujye mu kazi nanjye rero akanjye karatangiye
Ayi nicara ahubwo akanje karatangiye. Akanje ubuntu nyine karatangiye kandi ni wemera. Namubwiriza nyine arakizwa ndasohoka turagenda. Namubwirije kumbaraga. So urumva rero nyine izo challenge ntazo nta nyinshi nahuye nazo muri famiye ko nari narayisize mu giturage. Ndagira ngo none tuze kwinjira mu gihe Frank yaje kwakira none imbaraga z'Imana n'umwuka w'Imana. Uhereye uwo munsi nabwirizaga hari ubwoba bumwe bwagabanutse. Ariko buriya haba imbaraga mu masengesho. Nkuko nabivuze itorero nakuriyemo ryitwaga nyine Miracle Center. Santire y'ibitangaza kandi mu by'ukuri muri icyo gihe nta wabura kubishidikanya yuko Imana yakoresheje umukozi w'Imana Kayanja mu buryo butangaje. Abantu babaye za Kampala muri za 80 irangira muri za 90 yajyaga akoresha ibiterana abantu bakava muri twa tugare basunika ahantu bitaga muri Owino. Iryo rusengero rero nirwo naje gukirizwamo nakuriramo. Ubuzima bwo gusenga rero bwatumye nizera koko Imana ikomeye. Hanyuma rero twaje kuza mu Rwanda, ministeri abariho nyikomereza, ntangira kubwiriza mu bigo by'amashuri. Yamana yankijije indwara rero nyine koko bya bindi nabwiye directeur ni nako byakomeje no kugeza n'ubu ntago nta kibazo mfite cyo kujya kwa muganga. Inera TV Inera urigisubizo Inera TV Inera mu mpano z'Inera TV kwa bana baba Inera TV.